Twongeye kubasuhuza abakomeje gutega amatwi Never Give Up Chat TV. Twarabibabwiye ko akazi ni kenshi muri uyu mwaka, amakuru menshi agezweho, ibyamamare byinshi tujya kubasura. Uyu munsi twagiye gusura umugabo witwa Aminadabu, ni uwamenyekanye cyane mu makwe agiye atandukanye, gucuranga gitari, aracuranga neza cyane. Aminadabu twamusanze iwe, yicaye muri kanaturere kiwe, niwe tugiye kuganira nawe. Reka tubanze tumusuhuze. Gusa ndongera kubibutsa gukora subscribe kuri iyo channel yacu. Uyu mureba imbere yanjye yitwa Aminadabu, akubita gitari hasi no hejuru, bose bakemera, mu bukwe, anniversaire, hose. Aminadabu, banza dukubite akapera kamwe nk'umuntu agutumiye mu bukwe, nk'indirimbo ya mbere wamucurangira. Okay, je nkunda gucuranga indirimbo z'ubukwe nziza kandi nyinshi. Iyo unkeneye urampamagara, ariko reka maze bacurangire indirimbo y'umugabo bita Niyo Mugabo Filemon. Niyo Mugabo Filemon, ducurangire nibura agace gato. Yeah. Uyu ni umunsi mwiza w'abavandimwe bacu bifuje kurushinga, tubasabiye umugisha, Uwiteka barinde mu miryango yanyu, murajye musenga natwe tuzabazirikana, umugisha aba bombi n'amahoro adashira, bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe. Aminadabu, Aminadabu, ndumva uri umuhanga cyane. Uyu munsi rero twakoze urugendo runini cyane rutari ruto, tuza kukureba aha tugusanze iwawe. Twagize ngo tuganire. Abaturarwanda benshi bafite ubukwe muri iyi minsi, nubwo turi mu gihe cya Covid bitoroshye, ariko bakeneye umuntu uzabacurangira cyane. Niyo mpamvu rero tubagererayo kugira ngo tubarebere abahanga nkamwe kabisa. Aminadabu muramubona imbere yanjye, ni umusaza ariko ukiri umusore. Imbere ya kamera za Never Give Up Chat TV muri kumureba, ni umusore. Uyu munsi twagize ngo tuganire, atubwire bumwe mu buzima bwe. Muramubona afite gitari, akunda gucuranga umuziki, uramutunze muri make, uramutunze. Aminadabu, turagira ngo tukubaze, hari abantu badukurikiye benshi ashobora kuba afite anniversaire ariko adafite ubukwe. Ucuranga mu bukwe gusa cyangwa no muri anniversaire uracuranga? Ncuranga muri anniversaire, nkacuranga mu bukwe, rimwe na rimwe nkacuranga ahantu hatandukanye habaye ibirori. Iyo unkeneye urampamagara kuri telefone yanjye nta kibazo. Turibuze uraza gutanga nimero yawe ya telefone kuko hari abantu benshi bashobora kuza kugukenera. Aminadabu, ya ni byiza cyane, hari abantu benshi bashobora kuza kugukenera kugira ngo bacurangire, ndetse ubashe kuba wabagerera mu birori byabo. Buri muntu uwo ari we wese ufite ikirori usibye ubukwe cyangwa se anniversaire, nawe umugerereyo ukamucurangira. Nta kibazo, nta kibazo, ndabikora. Ya. Aminadabu, hari indirimbo za karahanyuze abantu benshi njya numva hari n'abantu zigora kuzicuranga, ariko wowe amakuru ufite nuko ushobora kuba uri umuhanga kuri karahanyuze. Wadukura igitera kimwe gusa na refrain kuri karahanyuze imwe. Ambariwe bambesha ngugiye i Buganda, bataye ubutindi ndararuka kibugane, ndararuka kibugane. Aminadabu, perfect, urakoze cyane. Mwese mukomeje kudukurikira kuri Never Give Up Chat TV, ibuka gukora subscribe kuri iyo channel yacu, tuzajya tukugererayo. Ariko mbere ya byose kugira ngo dukomeze, Aminadabu agiye kubanza aguhe wowe ufite ubukwe, Wowe ufite anniversaire, Aminadab agiye kuguha nimero ye ya telefone, arakubwira naho ushobora kuba wamusanga kugira ngo abashe kuba yagucurangira, ndetse nawe ufite ibirori wawe atari ubukwe cyangwa anniversaire, Aminadab araza aragucurangira. Nawe ufite umukunzi ushaka kumucurangira cyangwa se ushaka kumuririmbira, Aminadab aragucurangira. Reka aduhe nimero ye ya telefone, mwese mufate agakaramu, ariko mbere yo gufata agakaramu kora subscribe kuri iyo channel kugira ngo ibintu bigende neza. Aminadab, waduha nimero yawe ya telefone hanyuma tugakomeza. 078 63 46 317. Wasubiramo nanone. 078 63 46 317. Aminadab, urakoze cyane. Wowe ufite ubukwe, wowe ufite anniversaire, egera Aminadab arabigufashamo. Aminadab, umuntu ashobora kuba yagusanga he agushaka, kuko hari benshi ubu ngubu bafite ubukwe bazahita baguhamagara kugira ngo ujye kuba wabacurangira, kuko uburyo numvishe ucuranga uri umuhanga cyane cyane, ndi umuhanga. Ese umuntu agushatse ashobora kugusanga hehe ku buryo anakubuze kuri telefone cyangwa se ari hafi y'iwawe ashobora kuba yaguhamagara ukagenda ukaba wamukorera indirimbo neza? Cyane, nta kibazo, iyo ndabikora. Ubwo ye uwanshaka yansanga Ikinyinya. Ikinyinya. Mu mudugudu wa Ngaruyinka, aho akagari ka Murama. Ugeze ku gasoko rero ko muri Ngaruyinka, ntuye ku gasoko ko muri Ngaruyinka neza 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 mu gasantere, wumbaje wese babaza Aminadab umuhanzi. Aho ngaho Ikinyinya neza niho twicaye ubu ngubu, turi kumwe na Aminadab, ni umuhanzi, ni umucuranzi, ndetse ni umusaza w'umusitari muri make. Aminadab rero dusoza, urongera udukubitireho akaririmbo karahanyuze gato gato, ubundi dusoze. Murakoze cyane, murakoze cyane, ndakaririmba. Uvange nyivuka sinigeze mbona mama wabyaye, namenye ubwenge mbona abana na papa gusa. Umva abandi bana bahamagara ngo mama ari hehe, ibyo nabyumva umutima wanjye ukababara, ibyo nabyumva umutima wanjye ukababara. Nanjye mbaza papa ni mama wabyaye abahe, papa aransubiza ati nyoko wakubyaye yaragutaye, yakunanye kera kera cyane ukiri muto, ngo ntashoboye urugo rw'abatindi, yego we, ngo ntashoboye urugo rw'abatindi, yego we. Umusaza Aminadab, umusaza w'umuhanga, kora subscribe kuri iyo channel yacu. Urugendo ruracyakomeje, turacyabagererayo, turacyabakorera byinshi byiza, turacyabagerera ku basitari bagiye bazamuka. Urugendo ni rurerure kandi turakomeje. Kadushimire Aminadab, ubu tuvugana mutureba turi Ikinyinya, twagiye kureba umusaza Aminadab kugira ngo adusangize ku mpano ye, ku nganzo ye. Muramwumva ko azi gukubita gitari neza neza, niyo wavuga ngo agucurangire beat gusa ataririmba nabyo arabishoboye. Yabahaye nimero ye, mumuhamagare aze abakorere ibyo mushaka. Hasta Vista, ndabakunda. Njye wabagereyeyo nkuko nabibabwiye ni Umurashi Mr Obed. Uvuge Hafashman Obed ntacyo bitwaye. Tuzongera, turacyakomeje. Kora subscribe, Never Give Up Chat TV. Turabakunda cyane. Umusaza nagushimiye. Murakoze cyane. Ewana. Tuzagaruka.